bishyura ibihumbi 50 bya buri mwaka kugira ngo babahe invoice ya mbese yo gukoraho umwaka wose ariko bo bari kuvuga ngo ni intambwe ibihumbi 300 ngo bya buri mwaka kandi ibihumbi 300 bya buri mwaka sinagiye wakagombye kuhatanga kuko izo serivisi zireba ufite company uko gina company ifite icyo kibazo cy'imodoka cy'umuntu ugurisha autorisation ibihumbi 250 ntabwo nari nkiza ariko kibaye kinariho bwa bari umujura kubera ko autorisation muri rura itangirwa urebye ubu gutangirwa ubuntu bamwe mu bafite ibinyabiziga byigishirizwaho abashaka impushya za burundu zo gutwara ibinyabiziga ndetse n'izagateganyo kuri ubu barimo gutabaza ngo bitewe n'uko banyira ibigo cyangwa se banyira amahoto y'ikore mu ndimi z'amahanga ngo babaca amafaranga y'umurengera ngo ku cyangombwa gitangwa na rura ibizwi nka autorisation mu ndimi z'amahanga ngohorura ibaca amafaranga ibihumbi 50 kuri buri shuri ngaya amafaranga yishyurwa akamara igihe kingana n'umwaka naho abafite ibinyabiziga babarizwa muri aya mashuri bo bakwaka amafaranga y'umurengera umwe mu baganiriye natwe ubarizwa mu kigo cy'amashuri cyitwa Don't Worry wemeye kugaragara mu majwi n'amashusho avuga ko ngo babaca amafaranga ibihumbi 300 y'u Rwanda ibyo basaba ko byakagombye gukurikiranwa ndetse bikabasha no gukemuka bishyura ibihumbi 50 bya buri mwaka kugira ngo babahe invoice ya mbese yo gukoraho umwaka wose ariko bo bari kuvuga ngo ni intambwe ibihumbi 300 ngo bya buri mwaka kandi ibihumbi 300 bya buri mwaka sinagiye wakagombye kuhatanga kuko izo serivisi zireba ufite company uko gina company ifite kuri rura nagiyeyo barambwira ngo ibyo ngibyo bireba amahito y'ikore ngo ntabwo biriho umushoferi ku giti cye kandi urumva nubwo imodoka nyifite ntabwo iri muri koperative ahubwo ifite company ifite uwo yegamiyeho ibi byatumye tugirana ikiganiro cyihariye na Habumugisha Jean Paul uhagarariye ishyirahamwe ry'abafite amashuri yigisha gutwara ibinyabiziga mu Rwanda anapayeri mu ijwi rye avuga ko ibi bibaye bikorwa muri ubu buryo bwaba ari ubujura ndengakamere bagiye kubikurikirana icyo kibazo cy'imodoka cy'umuntu ugurisha autorisation ibihumbi 250 ntabwo nari nkiza ariko kibaye kinariho bwaba ari umujura kubera ko autorisation muri rura itangirwa urebye ubu gutangirwa ubuntu kubera ko icyo ikishyurwa ibihumbi 50 ni license iyo waka license yo gukora uyu mwuga wo kwigisha gutwara ibinyabiziga wishyura ibihumbi 50 muri rura mu gihe cy'umwaka wose nubwo waba ufite rero imodoka zigeze ku 100 cyangwa se zinarenga umubare w'imodoka waba ufite wose buri modoka bagenda bayiha autorisation iyo autorisation ntabwo yishyurwa ni ubuntu habaye rero hari uyigurisha cyaba ari ikibazo gikomeye cyane mwazatumenyesha natwe tukaba twabikurikirana tukaba twagira inama uwo muntu ugurisha autorisation kandi we yayitangiye ubuntu tekereza ko wenda sinibaza ko wenda byaba ari kugurisha autorisation y'ayo mafaranga ahubwo wenda ishobora kuba ari amasezerano y'imikoranire kampani ishobora kugirana n'umuntu kuko imodoka iba yanditse kugira ngo ibone autorisation nuko iba yanditse kuri kampani ishobora kuba wenda ari amasezerano y'imikoranire baba baragiranye ahubwo noneho kugira ngo we abone autorisation akaba yakwishyura ayo mafaranga 250 ariko sinibaza ko ari ukumugurisha autorisation nuko ntekereza ko wenda byaba ari ukugira ngo imodoka ye yemererwe gukorera muri kampani yiwe icyo nababwira ni uko bajya babanza bagashishoza bakareba amasezerano bagiye kugirana n'umufatanyabikorwa bagiye gukorana nawe bakagirana amasezerano yanditse kandi natwe tukaba tubagira inama y'uko bajya batumenyesha nk'urwego rubakuriye tukamenya ayo masezerano ayariyo kugira ngo tujye tubafasha igihe bibaye ngombwa nagira inama rero umuntu habaye hariho umuntu ugurisha autorisation ko ibyo bintu yabireka kwa iyo yaba ari amanyanga nk'ayandi yose autorisation wahereye ubuntu ntabwo nawe ukwiye kuyigurisha ni ikibazo ba nyiramashuri birinda kugira icyo batangazaho ariyo mpamvu tukigerageza kuvugana na rura kugira ngo twumve icyaba kigiye gukorwa kugira ngo iki kibazo kibe cyahabwa umurongo ndetse n'abafite ibinyabiziga bibarizwa muri aya mashuri babe babasha guhozwa amarira bavuga ko badahwema gukorerwa na ba nyiri ibi bigo
BTN TV mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi Pap. Kuva mu mwaka 2020 nibwo Minisiteri y'Ubuzima binyuje mu kigo cyo gishinzwe ubuzima RBC hatangijwe gahunda yo gupima indwara zitandura hanashishikarizwa abanyarwanda kwipimisha izi ndwara kugira ngo bicare bazi uko bahagaze kuko hari abo wasangaga barwaye uburwayi bufite bakabugendana nyamara batanabizi ibi kandi Minisiteri y'Ubuzima Dr. Sabin Nsanzimana aherutse kubigarukaho mu nama y'igihugu y'umushyikirano yabaye ku nshuro ya 19 aho yavuze ko abato n'abakuru bakwiriye kubizirikana bakicara bazi uko ubuzima bwabo buhagaze ubundi buri umuntu wese urengeje imyaka 40 yagakwiye kwisuzumisha kamenya uko umutima umeze kamenya uko impyiko ze zimeze akamenya uko isukari imeze mu mubiri akamenya imisemburo n'ibindi abakiri bato nabo ntacyo bitwaye kumenya kurwaye kuba wabikora ikunda kwitwa check-ups ndetse n'ubwishingizi bwacu bwinshi burabiteganye Igikorwa cyo gupima abaturarwanda ku buntu kigenda gikorerwa hirya no hino hatandukanye mu gihugu haba hahurira abantu benshi abitabira ibikorwa bya siporo n'ibindi bamwe mu baturage batuye murenge wa Muhima mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali bagezweho ni gahunda bagana na BTN TV bagaruka ku byiza byayo Arifite ikibazo cy'ubuhumekero umutima wanjye wari ufite hypertension ariko irimo kugenda igabanuka kubera gufata regime ubu muri no minsi hariho indwara zitandura ni nyinshi abantu bamaze kuzirwara ni benshi kwicara rero umuntu yipimishije bituma umenya aho uhagaze nta kibazo ukabasha kwikurikirana usanze urwaye bakagukurikirana kwa muganga nta kibazo bakabasha kukuvura hakiri kare indwara zitandura turazibana tubana nazo biradusaba rero kugira ngo buri nibura buri kwezi tujye tuzipimisha ne tubona hari uko byagenze tubashe kwikurikirana twivuze bituma rero no mu kazi kanjye nkora numva mfite imbaraga nishimye nezerewe nubwo zitandura naba ndi kumwe n'abandi nkumva ni byiza nyina Ngendahimana Saverine n'umuganga ukora muri iyi gahunda atangaza ko iyi gahunda ari ingirakamaro kuko usanga benshi bagendana uburwayi bakanabukorana batabizi aho avuga ko hari nabo bapima bakabasangana uburwayi bw'umutima n'izindi ndwara nyamara bo nta makuru bari babifiteho hari abantu batazi uko kurwara ruko uba wageze hasi kandi ntibazi uko ushobora no kugendana n'uburwayi utabuzi bituma nibura bamenya ngo duhagaze gute se mfite uburwayi bumeze gute cyane nk'umutima usiko ari indwara yiba ushobora no kuwagera hepfo ari ukabona ugeze hasi utaruzi icyo urwaye hari abantu twagiye dufatira umuvuduko ugasanga uri hejuru akakubwira ati mpora mfitiye ibisereri umutwe udakira tukamubwira ko ari icyo bimenyetso bigaragaza umuntu uzamuye umuvuduko ko twabonye bwari ubwa mbere byari byabonye ibihe byamonetseho yari atubwiye ko amaze iminsi ibiri yikubisasa atari yamenye ikintu cyatumye agira iserera akikubita hasi nawe twaramufashije tumugeza ku kigo nderabuzima cya Muhima baramwakira baramufasha biragaragara ko hari abantu bagendana uburwayi batabizi harabusanga biriru uko bishakiye bitari kuri gahunda tukabagira n'inama yo kujya bikurikirana cyane kugira ngo bamenye uko bahagaze Rwikangura Jean n'umuyobozi w'ishami ry'ubuzima mu karere ka Nyarugenge avuga ko bidakwiriye ko umuntu arinda kwicwa n'indwara atabizi kandi hari uburyo bwo kumufasha kuyimenya akaba yavurwa ndetse akanakira cyangwa se akayirinda hakiri kare akagaruka ku musaruro w'iyi gahunda muri rusange bitewe n'imikorere cyangwa se ubuzima uko bugenda imyaka uko yigira imbere ndetse n'ibikorwa bikorwa n'umuhanga yikubaho abantu bagira indwara zitandura imivudugo za diabete kazabona umuntu yamugubano yikubise hasi ageze ibibazo cyangwa se abana paralize ariko iyo yamenye uko ahagaze bituma nibura ajya nuko yitwara ko agirwa n'inama ndetse n'ibigomba gukorwa kandi bikagabanuka cyangwa se agakira mu karere ka Nyarugenge biratanga umusaruro mwiza turashaka ko nibura tubasanga aho bari ariko noneho bakamenya n'agaciro kabyo ejo ahubwo bakabasanga aho babishaka nabo kugira ngo bamenye bafate uwo mujyo mwiza Minisitiri w'ubuzima Dr. Sabin Nsanzimana avuga ko inzoga nyinshi zagaragaye ko zifitanye isano n'indwara zitandura harimo na kanseri agatangaza ko imbuto n'imboga kunywa amazi ahagije kuryama ukaruhuka kutanywa itabi kutanywa inzoga nyinshi kunywa isukari iri mu rugero ndetse no gukora imyitozo ngororamubiri byafasha umuntu kugabanya ibyago byo kwandura izi indwara ku kigero cya 70%. Ibarushimwe biwukike ve Kristia BTN TV I Kigali
ni bamwe mu baturage batuye mu burasirazuba bw'u Rwanda ho mu karere ka Nyagatare bakomeje gutabaza biturutse ku manuka za hato na hato zikomeje guterwa no kuba ngo uyu muhanda wo muri aka karere nta tugabanya muvuduko turimo ibizwi nka dodani nk'uko aba baturage babidutangarije ari nakandi ganda kari hano munsi yahantu ubabanisha kuri polisi urumva ni imihanda isigahora urabona hari imodoka zituruka kuri gare za Fatio ziza zikata guca mu muhanda ukomeza ku Kiyenzi zihetse abagenzi cyangwa izindi runaka nawe umutari gutyo noneho n'izo zituruka abanisha ugasanga dukoze accident noneho urabona ejo bundi hari imodoka y'inyobozi yagonganye n'umumotari Bakomeza bagaragaza yuko uyu muhanda ukomeje gupfiramo abatari bake ndetse bagasaba ko inzego zirebwa n'iki kibazo mu maguru mashya zakagombye ko bazagira icyo zikora kugira ngo izi mpanuka zishobore kuba zagabanuka. Ubwo rero leta mutse icyo mwadufasha mushyiramo nka rompuwe bishoboka cyangwa mukadushyiramo iyo dodani kuko byafasha abagenzi kugira ngo bajye babasha gucaho hariya kuri muhanda uva kuri gare ya Nyagatare. Ariko ngo akenshi nko mu kwezi nk'impanuka zikunze kuba cyane akenshi ngo ku banyamagare no ku bamotari yego kuko urumva niyo modoka ukuntu yaje gutyo siyo accident yonyine yabaye abantu bacu kujya kwaburira ubuzima rero urumva batadukoreye ngo gutyo ngo dushyiremo iyo doda cyangwa iyo rompuwe abantu bahasiga ubuzima kenshi cyane. Ngo icyo twebwe twasaba habayeho tugabanya muvuduko nk'uko twavuga dodani cyangwa n'ibindi bimenyetso bigaragariza umushoferi aho ageze akagira n'umuhanda utarakosora gusa icyo twakwisabira nk'abaturage ni ukuvuga ngo ni ukuri nibabikurikirane bitaye ku buzima noneho bw'abana cyane cyane urujya n'uruza rw'abazamuka bajya muri gare noneho n'ikigo kiri munsi yaho cy'abanyeshuri baba batambuka saa sita ugasanga imodoka irabahushije ukavuga ati ibi bintu bidakozwe mu maguru make ari nayo mpamvu wenda mwazatuvuganira kugira ngo wenda ababishinzwe babashe kuba babikurikirana mwamunadufashije cyane kugira ngo ubwo buzima bw'abaturage bubashe kuba bwakomeza gusigasirwa nta kibubangamiye kandi uratekereza yuko guturukanya Rwamagana ugera Nyagatare nta dodani zihaba nta zihari. Ni mu gihe kugeza ubwo twatunganyaga inkuru ku murongo wa telefoni twagerageje kuvugana n'inzego izo arizo zose zirebwa n'iki kibazo ntibyadushobokera yaba akarere ka Nyagatare ndetse na polisi y'u Rwanda ishami rishinzwe umutekano mu muhanda bakaba batigeze batwitaba iyo biza kudushobokera twari kubabaza icyo baba bagiye gukora kugira ngo izi mpanuka zishobore kuba zagabanuka. Remi Ngabonziza, BTN TV mu burasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Nyagatare.